Onge kwifuriza ibihe byiza mu mwese mukomeje gukurikirana gahunda baryango na TV idawema kubategurira no kubagezaho tunyurwa no kubona ibiganiro tubategurira bibashimisha iyi televiziyo ni urugaganya rwanda ruhanira igihango cy'igihugu RNP abaryankunda dukora kuri murandasi mu buryo bw'ikoranabuhanga rya YouTube tubona yo gushimira mwebwe mwese mwakoze subscribe kuri televiziyo kwitira ikinyoma ahakubuye ubaye utarakora subscribe nawe wakwihutira kubikora hasi ugakanda no kwiyonzogera ugasangiza abandi ndetse ukawanatanga igitekerezo cyawe muri aka kanya muri kumwe nanjye Constance Mutima Ukeye tubahaye ikaze uyu munsi amakuru yacu agizwe n'izi ngingo z'ingenzi Museveni yeretse ADF ifashwa na Kagame ko na mikino Museveni yeretse ADF ifashwa na Kagame ko na mikino. Hashize iminsi mu gihugu cya Uganda turitswa ibisasu n'abavuga ko bari mu mutwe ukoresha intwaro ADF. Hanavugwa kandi ko abasirikare ba KDF bari inyuma y'ibyo bisasu nk'uko bivugwa ko bafasha ADF ndetse na M23 hagamije guteza umubano muke muri RDC na Uganda kugira ngo u Rwanda rushobore kuboneka nk'igihugu kirimo umutekano. Ndetse FPR ikomeze gusahura muri Congo. Iminsi y'umujura ibibaze igisubizo cya Uganda cyabaye kujya kurandura ADF muri Congo. Nkuko tubikesha bibisigaguza miryango, Uganda yashyize ahabona amashusho ya mbere yerekana abasirikare bayo bagiye muri Congo guhiga ADF. Igisirikare cya Uganda UPDF kivuga ko ibitero by'indege ku barwanyi ba ADF muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo cyageze ku cyari kigamijwe. Ibyo bitero byashoboye kugema ingamba z'abarwanyi ba ADF ku buryo hasigaye ubuzima bw'abagera ku bihumbi. Ngo ni ibitero byagabwe ku bufatanye bw'abasirikare ba leta ya Uganda n'iya Congo bigamije guca intege ADF mu birindiro byayo ya Yua, Tondori, Beniwani na Benitu. Ngo icyo gikorwa cya gisirikare cyiswe Operation Suja kikaba cyaratangiye kuwa kabiri hakagabwa ibitero by'indege hamwe n'ibikoho biremereye muri Congo bikaraswa n'igisirikare cya Uganda. Abasirikare babarirwa mu majana barwanira ku butaka, imodoka z'imenwa hamwe na za tank char byakurikiyeho biciye ku mbibi z'ibihugu byombi. Major General Kayanja Muhanga, umugaba w'ingabo za Uganda muri icyo gikorwa, ngo yavuze ko icyo gikorwa kizajya gisuzumwa buri mezi abiri ngo harebwe aho guca intege abo barwanyi bigeze. Ngo nk'uko urwo rwandiko rubivuga, abasirikare ba Uganda bashyize ibirindiro mu gice cya Mukakati kirimo ku birometero 18 imbere muri Kivu y'Amajyaruguru. Mu gusoza iyi nkuru twakibutsa ko amasasu atari umuti w'intambara akenshi ziba zerekana ikibazo cya politike cyananiranye gukemuka. Twahamagarira abafite uruhare muri izi ntambara kujya mu biganiro bagakemura ibibazo mu mahoro. Ubu nawakomeza ko muri abo barashwe nta muturage w'inzirakarengane wagendeyemo. Birakwiye ko mu nyungu za Afurika intambara umunyafurika arwana n'undi munyafurika zishyirwaho iherezo. Kandiye konfita mamega, kandiye konfita mamega. Benigire kuri YouTube, bengotiye kuri YouTube, mujya fanda tariyaza. Yeah, akarasisi. Kopro kinyeje. Wa kopro kinyeje. Kopro kinyeje. Gwinono sha. Mano uzongera kunyita ko Paul Kenyege zata nkumarira mu magazine yose Kenyege ni bari aba koloneli n'aba generale n'abandi ba officers badutuma kwica abanyarwanda nk'abayobewe ko aribo dukomokamo gira utahubwo ni nabo twinjije gisirikare tuje kurinda ariko uzikumva
umuntu w'umujenerali umuofisa mukuru yakubiswe inshi aravirinjita aracucunwa byose bikoreshwa n'irizembiri rimwe ngo nuko ryakoze umushinga w'amaraso kandi ngiye umunsi umwe muzumva sho amaye niko se sho cyo nibyahe ariko mane uri gisaza wowe urakokinga unari bafande ari maza tawanyika tinka gira nagusanga hanga Atsimodoka shatsi modoka tugende kanombe. Yes sir. Hanyuma ko mbonye uriya mwana mwawe muri kumwe yanungunitse ni ibiki? Nagare gusafandi. Iri hambwira ko basirikare bato bamaje guta murari ku buryo bukabije. Ngo bataye murari? Abasirikare se bataye murari bate. Afandi muri iki gihugu tumaje kugira izina rire. Kwibuka turasaba civili twa Karinzi ubundi namwe aba officers bakuru kuba kandi dukunda. Kumva ngo babakubise inshi babafunze babafungura n'imiryango ibyo bikaduci intege sana yes icyano ngo nikishije uriya mwana gifite ishingiro geshe muzuri ana kadiria umbari biko byose bigomba guhinduka freedom for the people freedom Basirikare, abapolisi namwese mukora mu nzego z'umutekano. Muzirikane ko muri abana b'u Rwanda kandi mushinzwe umutekano w'abanyarwanda. Biragayitse kwica abo mushinzwe kurinda. Biragayitse kubuza abanyarwanda umutekano arimwe mwaka wubahaye. Biragayitse kuba mukorera umuntu aho gukorera igihugu. Nimwikebuke munarebe uko izindi ngabo zitwaye nk'iza Sudani cyangwa iza Burkina Faso. Muraba ku ruhande rw'umunyagitugu cyangwa rw'umuturage. Abana bose barota freedom Abashenye bose bashaka freedom Ubu butumwa mubukeshejweho n'urugaga nyarwanda ruharanira igihango cy'igihugu RANP abaryamuntu Iyi ni televiziyo ikubitira ikinyoma hakubuye abaryango na TV. Turacyabageza wa makuru kandi dushimishwa nuko muyakurikira muri benshi. Tugeze ku nkuru ya kabiri umutego mutinzi. Nubwo mwatowe muhindure cyangwa muhindurwe. Abanyarwanda bagize bati umutego mutindi ushibukana nyirawo. Barongera bati umutego wanga ikinyoma ushibukana nyirawo akihahagaze. Iyi migani yombi yigaragaje ubwo ku itariki ya 2019 ukwezi kwa 11 mwaka 2021 Kagame yasozaga icurika bwenge niyoza bwongo byabereye igishari mu karere ka Rwamagana aho inozo zigiye gutegeka uturere muri manda izageza mwaka 2026 zatorezwaga mu gihe cy'icyumweru cyose ubwo Kagame yavugaga ijambo risoza Inozo zose zari zabukereye zije kumva amabwiriza n'imigambi mishya ije gukarisha icurika bwenge ariko zatunguye no kumva ibyo zitari ziteze zibwirwa ko zivuga indimi ebyiri no na yes icyarimwe maze inozo izurusha kwica yazitumye irazandagaza yarakaye cyane Iri jambo rya Kagame ryaranzwe no kwivuguruza gukomeye kuko byatangiye yavuga ko abayobozi batowe bataje kwishimira ibyiza byagezweho gusa ahubwo bakwiye kujya mu byishimo ariko bakazirikana no gukora inshingano batorewe ariko ageze hagati amaze guhembera umujinya neza ati niba kuzuza inshingano bibananiye mutubwire dushyireho abandi Niba kuzuza inshingano bibananiye mutubwire dushyireho abandi. Aha rero yari abibukije neza ko muri bo na watowe ahubwo wabashyizeho yanabakuraho agashyiraho abandi. Na wundi rero ni FPR. Ikinyoma cyari kikubise ubwacyo. Kukwivuguruza kwa mbere kwari kubaye umutego wanga ikinyoma kuko mu gihe rubanda twabeshwaga ko kwatumye abazadutorera kwari tumaze gusobanukirwa neza udushyiriraho abadutegeka bakamukorera aho gukorera twebwe rubanda twagowe tubahemba barangiza bakatwirengagiza nakumiro
Inozo izirusha intambwe mu bwicanyi yakomeje ibaza inozo zose zari zimaze gutozwa niba ikibazo zihura nacyo ari uburangare cyangwa ubushake. Ziraca zirarumira, akomeza kubabaza habura inozo n'imwe yasubiza. Kera kabaye, inozo yatojwe kera ikagabirwa Minaroko Jean-Marie Vianney Gatabazi irahaguruka ati ni byose afande. Kagame ati ibiki? Gatabazi ati hagaragara uburangare n'ubushake bucyo ariko tugiye kubihindura. Abandi bose baraseka badasekase bumvaga ibyo batahinde mu myaka 27 bagiye kubihindura muri 5. Uretse se kuba bari bamaze icyumweru bozwa ubwonko bayobewe ko akabaye icwende katoga kanoga ni gake kanacya ni gashira umunuko. Kizere kiraza amasinde nacyo twiteze. Udasumbwa mu nozo yakomeje yibutsa ko badakwiye gusesagura umutungo. Ariko se uretse ko inozo zari zamaze gucira ku bwenge, ninde usesagura umutungo kurusha uwushora muri Rwanda eya? Mario Toteri se hari kimeri y'Abanyarwanda? Ninde uzungukira muri Kagame Convention Center? Ninde unyereza amafaranga ya leta kurusha Reserve Force? Nibindi utabara byose byinjiriza FPL yatumye izinozo gusahura rubanda. Kwibaza niba habura ubumenyi ni ukwirengagiza gukomeye kuko nawe abizi neza ko ubwenge bwamaze kwimukira mu gifu kera. Umuco yavugaga uburango bakorera abaturage na wundi ubiri inyuma ni FPL. Kagame yongeye kwereka inozo zimaze gutozwa ko zidakwiye kurata amashuri menshi ahubwo zikwiye kwibanda mu byo zifitiye ubushake n'ubushobozi. Aha yari aberetse kuba warize itangazamakuru ukaba ugiye kuba vice meya ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, ukwiye gusiga ibyo wize iwanyu ukajya gukora ibyo FPL yagutumye, kandi utabikora ugasukwa hanze imbwa zikakota. Uwo yavugaga yarumvikanaga ni Uwiringira Marie Jose wize itangazamakuru akaba agiye kuba vice meya asok muri Kamonyi. Si nawe wenyine kandi kuko abashyizwe ku rutonde bose ntihigeze hitabwa ku byo bize mu mashuri. Kagame yagarutse ku bibazo by'ingutu izinozo zigiye guhura nabyo muri iyi manda, ariko habaho kwirengagiza gukomeye kuko ahanini ibibazo zitwa ko zije gukemura byose byatewe na FPL birazwi neza. Muri ibyo bibazo yagarutse kuri bitatu bikurikira nk'aho ari byo bihangayikishije kurusha abahohoterwa. Igwingira ry'abana n'imirire mibi. Kagame yakubise hasi ikinyoma cya Semanuka yemeza ko hari abana bagwingira muri buri karere bitewe n'ubukene bw'ababyeyi babo. Akibaza icyabuze kandi azi neza ko ubwo bukene babushowemo na FPL. Mu kwiyerurutsa yarabaje ngo do you want a stunted country? Murashaka kuba igihugu kigwingiye? Baramusubiza ngo no. Araseka cyane ati musubiza no, ariko mu migirire ari yes kandi ndabibona. Yahagurukiye abavuye imusanze bose abaza niba babizi ko imibare y'abagwingiye irenze 40% mu karere kabo, maze meya wa Musanze mu gutitira kwinshi ameze nk'uwanyagiwe arasubiza ati twari tubizi afande twarabimenye. Ababaje ikibura meya yaradidimanze agira ati mu byukuri nyakubahwa perezida urebye mbese mu bigaragara nta na kimwe kibuze kuko ibyafasha gukemura kiriya kibazo byose birahari. Ikibura ni uburyo tubikora natwe ubwacu. Mu byukuri uyu meya yavugaga ukuri kose ndetse nawari kumuhakanya. Aya makuru atariho umukungugu n'ahandi wayasanga atari ku baryango na TV. Kora subscribe, uduhe like, ukore share, unatanga igitekerezo cyawe. Ubundi udukurikire kuri Facebook yacu RANP Abaryanguna no kuri Twitter @Abaryanguna. Ushobora no kutwandikira kuri email yacu abaryanguna@gmail.com. Ahasigaye kurikirane niyumvire uko Abaryanguna akubitira ikinyoma akuye n'akoropye.
Reka twimbike mu makuru yacu atariho umukungugu. Akarere ka Musanze ni akarere k'ibirunga kagizwe n'ubutaka bw'amakoro buzwiho kwera cyane. Ariko abaturage baho bose babujijwe guhinga ibyo bashaka, bategekwa guhinga gusa ibirayi n'ibireti. Ibireti nibabirya babigurisha ku mafaranga make ya cyane uruganda rusahurira FPR rwitwa Sopirwa, Société des Pirettes du Rwanda. Ibirayi nabyo bihingwa bigurishwa ku makusanyirizo ya Reserve Force Inkeragutabara, aho umuturage agurirwa ku mafaranga ari hagati ya 80 n'ijana bikagera ku isoko bihagaze hagati ya 300 na 350. Birumvikana ko abaturage bahinga badashobora na rimwe kuza kubabonye ibibahaza n'akuntu abana batagwingira cyangwa ngo bahere mu mirire mibi. Genda Rwanda waragowe yatanze urundi rugero rwa Karongi, abana bafite imirire mibi nigwingira kandi baturiye ikiyaga cya Kivu cyuzuyemo amafi n'isambaza. Mbega gushinyagura, yirengagiza ko kiriya kiyaga nacyo kimariye abaturage habe namba. Ahubwo Rwabuze Isoni yarirenze arahira aravuga ngo ahagaragara abana bagwingiye abayobozi nibo baba baragwingiye imbere. Umudamu wahawe gutegeka Karongi yahise yemera ko yagwingiye abandi barinumira. Kagame ati nimuhindure cyangwa muhindurwe. Yari yongeye gushimangira aho abategetsi bava. Ikindi kintu kikaba umuco mubi mu bayobozi. Kagame yabwiye intozo zose ko guhera mu mujyi wa Kigali kuzenguruka igihugu cyose hadutse icyorezo cyo gukora amanama atarangira, nyamara akirengagiza ko ayo manama yo atari aya FPR aba yatumijwe n'inzego z'umutekano. Ubuse yari yirengagije ko inama y'umutekano yaguye iba buri kwezi igakusanya ikitwa umuyobozi cyose. Ubuse yari ayobewe ko inama y'umutekano itaguye iterana buri cyumweru. Ubuse yari ayobewe ko buri munsi inama ya JOC Joint Operation Committee iterana. Gatabazi mu kwisobanura aba azanyemo ikindi cy'uko abayobozi barangije manda berekanye ibibazo bakimuye n'ibyabananiye. Nkaho yashubije ikibazo cyabajijwe cy'inama zibera ku biro, ayobye uburari azanamo ikindi cy'inama zikoreshwa abaturage. Wabatumiye saa tatu akagera saa munani barambiwe. Ariko nakumiro. None se niba umutegetsi yarateguye inama y'abaturage saa tatu, umunsi wagera akabona intumwa za FPR zije kumubaza aho imisanzu ya FPR igeze, azazita mu biro asanga abaturage, yarara he? Gatabazi ati ikibazo n'igenamigambi ribi n'abayobozi badafite gahunda, tugiye kubikosora. Byahe byo kajya. Ikindi kintu kikaba iby'akayizare. Kagame yongeye kwibutsa intozo inshingano yo gukama amafaranga abaturage, aho yazibukije ko zigomba kumenya iby'akayizare. Ni ukuvuga amafaranga ajya muri FPR n'ibyazo bwite. Yashoje avuga ko yanze kuvuga ku cyorezo cya COVID cyazahaje ubukungu, ubundi se yari kubivugaho iki? Reka dusoze amakuru yacu dushimira itsinda rigari ry'abanyamakuru ryaduteguriye. Mwagejeho nanjye Constance Mutimukeye, naho ubutaha.